Ndabasuhuje mwese mudukurikiye kuri Iganze Media njyewe ndi Karangwa Liliane. Mbere na mbere rero reka mbifurize kugubwa neza, mbifurize ubuzima buzira umuze ndetse n'uburambe buturuka kuri Nyagasani. Murakagweza ibyo mutunga, muzagure n'ibyo muha badafite. Ndabasaba kandi kutibagirwa gukora subscribe, like, comment ndetse na share kugira ngo hatazajya hagira video n'imwe ibacika. Muri iki gice rero ngiye kubabwira ku ndwara ya asima. My friend, ndwara ya asima umuntu wayirwaye. Muri ibi bihe rero hasigaye hagaragara abantu benshi bafite uburwayi bwa asima. Uburwayi kandi bugaragara ku bantu bakuze ndetse n'abantu bakiri batoya. Abenshi muri bo nyine akenshi usanga babumaranye imyaka itabarika, ndetse hari n'abavuga ko kuva bamenya ubwenge nyine bisanze bafite ubwo burwayi. Abana nanjye ndi muri abo. Ndi muri abo ngabo bisanze babafite kuva bamenya ubwenge. Ariko guhera muri 2019, my friend, natandukanye na gahunda zo kurara amajoro nsemeka, nandukana na gahunda zo kurara amajoro nkorora, gupfa napfuna bya hato na hato, umva sinshaka kubyibuka. Abanzi imbere y'icyo gihe, icyo gihe nyine cya 2019, banzi najya ntandukana na papa y'umushwari, umva kunyagirwa noneho bya. Kuri njyewe iryo joro ryabaraguha riraye. Rero kuko nzi ububabare bw'iyi ndwara kandi nkaba narayivuye ngakira, nkaba kandi nzi neza ko hari benshi bayirwaye, niyemeje kubarangira umuti nakoresheje. Simbarangira ibyo nasomye ahantu, ahubwo ndabarangira njyewe Karangwa nakoresheje. Hari na benshi rero nagiye nkuha bakagaruka kunshimira. Ubwo rero nyuma yo kumva ibintu ngiye kubabwira, ukawukoresha ntuzatinye kunyandikira, ndabaha nimero ya telefone, ntimuzatinye kunyandikira mumubwire ngo warakoze. Hari n'abantu rega yica indwara irahangayikisha byatari. Ibisabwa rero nta bindi ni umusave, umunyura gisaka ndetse n'amazi. Vuze ngo iki? Umusave, umunyura gisaka ndetse n'amazi, nta kindi. Nushyiramo ikindi cya kane zawe umbeshye, zawe uri kwituburira wenyine. Hanyuma rero uko bikorwa, ufata imbuto z'umusave, twa tundi tureture nyine dusa nk'udukururutse, abantu bazi umusave baratuzi, ugafata byibura tune cyangwa se birenga bitewe n'umuti ushaka gukora uko ungana. Hanyuma ukazitonora ugakuramo utubuto tw'imbere. Ni ukuvuga ngo kuri izo mbuto z'umusave nazo urazitonora ukavanamo utw'imbere, igishishwa ukakijugunya kuko ntabwo cyo gikenewe. Hanyuma warangiza ugafata ibibabi by'umunyuragisaka icumi. Ibibabi icumi. Ariko ku munyuragisaka habaho umunini n'umuto. Rero byaba byiza ukoresheje umuto kuko ni wo muti mwiza. Ariko ubuze wakoresha n'umunini nta kibazo, cyangwa ukampamagara ukantuma. Ehe, kontuma biremewe, ntimugire ikibazo. Hanyuma warangiza rero gufata ibyo bibabi icumi by'umunyuragisaka ndetse n'imbuto z'umusave ukabisekura bikanoga, ukabishyira mu isafuriya ugashyiramo amazi. Nabwo kandi bitewe na ushyiramo amazi bitewe n'umuti wafashe uko ungana wakoresheje. Donc ingano y'umunyuragisaka n'ingano y'umusave. Hanyuma ushobora gushyiramo litiro imwe cyangwa se litiro ebyiri bitewe nyine. Hanyuma ukabikora kandi nta kindi kindi uvangiye mu byo nakubwiye haruguru. Ukabicanira bikabira. Mu gihe bitangiye kubira ubara iminota hagati y'irindwi n'icumi. Rero iyo bibize bigenda bihindura ibara bisa nk'imboga rwatsi nyine zitetse. Urabona iyo utetse imboga rwatsi ari ukuntu zihindura ibara bikaba nka vermiteri. Nka vermiteri. Nyine imboga dodo murazizi ukuntu ziba zimeze. Nabyo rero niko bigenda bihindura ibara. Warangiza byamara gushya ukabiyungururira mu kintu cyiza gifite isuku cyogeje neza n'amazi meza n'isabune. Warangiza ugatangira kwinywera nyine ukabinywa bishyushye ariko nyine ku buryo bitakotsa. Rero iyo ubinyoye bishyushye nibyo byiza kuko ufunguka mu myanya y'ubuhumekero wumva. Hanyuma unywa mu gitondo, ukanywa saa sita, ukanywa na nijoro. Mu kubinywa upima mu kirahure, waba uri mukuru waba uri muto ugomba kunywa ikirahure cyuzuye gatatu ku munsi. Hanyuma ku mwana muto uri kuva ku myaka itatu kumanuka, muha igice cy'ikirahure.
kuko ntabwo ari byiza ko mu icyo kirahure cyose kuko n'ubushobozi bw'akadake buba bukiri hasi. Ngibyo rero ibyo nari nabateguriye muri iki gice njye babe bageze gahunda ikarangwa Liliane wahita abasha kubona ibyo biti nakubwiye hejuru waza kunyandikira kuri iyo nimero iri hasi cyangwa se ndibuze no kwishyira muri commentaire hanyuma nzawugushakire. Ntimwibagirwe gukora subscribe kuri Ganze Media rero kugira ngo mutazajya mugira video n'imwe ibacika. Imana ibarinde.